tabetwese gaya mahanga ya jahikanwa kumagare come on come see over the hills of africa Imisi umunani yatubiri Rwanda igeze ku musozo nirushanwa mwaherekeje kuva ku munsi wa mbere kugeza bisojwe twavuga ko abanyarwanda babakiriye bate muri rusange icya mbere n'umunezero ko rirangiye amahoro icya kabiri ko uko abanyarwanda batwakiriye baratwishimiye twabonye ibitekerezo byabo ku mbuga nkoranyambaga zacu hari abaduhamagaye twanejejwe no kubana nabo ku munsi wa munani ikindi twishimiye nuko nta mpanuka ikabije yabaye muri rushanwa ariko niyabaye ntoya yose prime twari duhari kugira ngo tubigenze neza nta kibazo gikomeye twahuye nacyo uko abanyarwanda batwakiriye nuko bakidukunze kandi bafite inyota banyotewe no kumenya cyane ikirebana n'ubwishingizi kandi turani ngo tubasobanurire by'umwihariko ukomoje ku kijyanye n'ubwishingizi ni serivisi mwabonye bakira bate mwabonye ari iki gikeneye kunozwa kugira ngo bose barusheho kwiyumva mo ko ari inshingano kugira ngo bishinganishe bashinganishe hazaza habo ndetse n'ibyabo icyo twabonye ni uko hari harimo ikibazo cy'uko abanyarwanda benshi ntabwo basobanukiwe n'ubwishingizi n'iki abenshi bafata kubera itegeko ariko muri Tour du Rwanda twabonye ibitekerezo basobanuza bari banyotewe no kumenya ubundi ubwishingizi n'iki hishingirwa iki nta muntu wari uzi ko waba woroye inka ukayifatira ubwishingizi ariko ubu ngubu buri munyarwanda yamenye ko nibura ufite umurima wawe kubera ibihe turimo nk'ubu urabona imvura mu gihe turimo turaba tugeze mu gihe cy'isarura mu bice bimwe na bimwe by'igihugu arabashobora kubura umusaruro wabo twababwiye ko buri kintu icyo ari cyo cyose ufitemo inyungu watakaza ukumva ubabaye wagifatira ubwishingizi ntabwo ubwishingizi bugarukira ku bwishingizi bw'inyabiziga gusa ahubwo twababwiye ko unasaguye igiceri cy'ijana gusa ushobora kugishyira mu cyo twita ikimina cyacu ubundi ukaba ufite wizigamiye kandi ufite n'ubwishingizi ikindi twababwiye ni uko ntabwo ari ngombwa ko uhura n'umuntu ukundi kugira ngo ufate ubwishingizi birashoboka ko wafasha telefone yawe ikakubera branche ikwegereye nicyo twabwiye abanyarwanda nicyo batweretse bari banyotewe babonye ko n'ikoranabuhanga ritasize inyuma ubwishingizi nyuma y'iminsi umunani navuga ngo nka tekawe nk'impamba mukuye muri Tour du Rwanda niye icyo dukuyemo gikomeye ngira ngo nicyo buri munyarwanda wese yakuyemo ni Tour du Rwanda yabaye mu bihe bitoroshye ubundi twabaga dufite abafana dufite abanyarwanda b'ingeri nyinshi twagakwiriye ko twarabwiye benshi kurenza abo twabwiye ariko icyo dukuyemo ni uko twese dushyize hamwe duhanganye twagera heza niyo mpamvu tubwira abanyarwanda twirinde icyo ari cyo cyose cyatuma ejo hacu hahungabana tuhateganyiriza none mu buryo bwose butandukanye aho ufata ubwishingizi na prime insurance waba wubahiriza amabwiriza uhabwa na guverinoma mu guhangana n'ikibazo cya corona uko icyifuzo cyacu nka prime uko umwaka utaha abafana bari bazengurutse imisozi nk'uko yandirimba ibivuga kandi ari bazima bafite ubuhagarike n'ubugingo ubundi bakishinganisha muri prime insurance natwe tukaba duhari insida yose icyababaho cyose tukabasubiza aho bari imbere gato y'uko bahura n'izo mpanuka nicyo twabwira abanyarwanda turabakunda tuzishimira kongera kubaha serivisi nziza kandi ku gihe murakoze cyane